Akabona ka karimo kazi kahagize umusitari nkanjye wagira ngo ni akazimu. Kumva ntabwo si iyo umwishuye batajya kwiga computer bakaba bambuye urabo bakuzanyica none. Nari no gutangira recetse ka ikayi ni ikayi y'ikinege niyo kayi yonyine ngira. Math, physique, chimie, chemistry n'ibindi niba byiza. Uyu munsi rero naje ndi smart. Kubundi icyamamare bisaba kuba uzana udushya twinshi cyane no kumusitari mu kigo kwisa nyine uzana udushya bose bazanyibukira kuki. Niyo mpamvu ngiye kujya ntebe z'uruhande rumwe, urukweto rufunze uruhande rumwe, ubundi se n'ipantaro nyine irambuye akaguru. Ubundi kino gice cya hano iburyo ni icyo kuri ntabwo ukeye cyane kuba mu mufuka. Noneho igisigaye ni icy'amafuti. Ubundi mu ishuri ngira 50% yo nakaje ndenzeho igice kimwe gusa. Kandi umunsi mfite ku isi kanjye kwiga kanyuma. Kandi sha nibyo mujye mukomeza discipline sha nibyo bizatuma ikigo cyacu dutera imbere, sibyo? Mukurikira amasomo neza cyane, sibyo? Amasomo meza kandi. I want you today, I want you. Stay with me, stay with my girl. Stay with me, stay with my girl. Zikajya mu buryo rwose. Wewe utari mu ishuri nka muntu uri kwirukanka aha ngaha ukengaguza uri mu biki? Ntacyo nyine nayo ngiye kwinjira mu ishuri haburaga gato. Ushobora jya ugira discipline ibaze. Uko wambaye ikigo urabona utadohesha amanota make. Ubundi mufite make kuko ubundi mwagira menshi isomo yakuye he? Dore ukuntu uba wambaye. Asatse kunyambura ubusa imbere y'abademu mwana. Ugira ubwenge. Ndi kubona udakwiye kuba uri umunyeshuri muri iki kigo. Nakwiye ko umunyeshuri ngo wawe wakwiye kuba ni materi muri iki kigo. Yesu! Taha taha. Ingiye hehe? Taha. Taha jiwani. Jiwani. Cyane. Wowe umfashe ino kaye nyine. Oxygen. Cya mwana upfuye ubusa we. Discipline ziragwira none. Muri mu bihano sha mubakore neza mukoraho gaho. Mubakore neza. Dore wowe sha muri ikinagura aho ngaho. Nakupenda sana baby wangu, nitakubebe nyumbani, wazazi watakuone, watacheza, watafurahi. Yo mubyeyi ndavuga nyine bihanye n'ababyeyi. Yesu nyine uca dore ngo matera kuba ndavuga bihanye n'ubushobozi bwanjye. Yesu utsica uca dore ngo matera kuba ndavuga bihanye n'ubushobozi bwanjye. Nkita ababyeyi nyine veni yanjye urayaruka. Ndavuga hari hajya ababyeyi b'uyu mwana bitwa mu bande? Ababyeyi b'uyu mwana bitwa bande? Mwaje aha ngaha mutanaziranye? Mwaje aha ngaha mutanaziranye? Ni Yohani. Tambika kuri stoke ngusange nkwereke akazi ukora. Ihute ihute ihute. Veni yanjye kirayama. Ihute se ihute. Ushaka ukuntu wagera iwanyu nzanire nyoko cyangwa so se uduhushya twashize. Kubundi wayandika nyicira mu nzira nako nyicira aha ngaha uri kureba. Dose ndabishyira mama katazi gusoma nako nanawe. Aho ugeze aha ngaha ufite ukurera, genda uzane ukurera. Nawe ndirera nkuko navuye indera nyine. Umva nyine niba nanawe uzane ukurera. Nawe umuzane nyuma y'ibyumweru 2. Udashoboye. Nyine wanyandikiye babyeyi kandi ababyeyi mfite fato nyandikiye banyogokuru. Aba nibo bana dusigaye turara muri iki kigo.